Bene data unteze amatwi unyumva nawe niba hari ibyo wihugiyeho iyi minsi byatuma udakurikira umwami imana urasabwa gusiga ibyawe ugasiga ibikubata byose ugasiga ibiguhamagara byose biri hanze aha ugakurikira umwami yesu kuko ari we bugingo kuko ari we byose yesu wacu nashimwe intego yacu ni ugusiga byose Alleluya. Yesu wacu nashimwe. Ngewe uhagaze imbere yanyu tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Amazina yanjye ni Twonkunda Latifa. Ndi umunyarwanda, nkomoka mu karere ka Nyagatare, umurenge wa Mukama. Ubu nkaba nkorera umurimo w'Imana i Bugande. Ndi umubyeyi mfite abana batatu. Nkorera umurimo w'Imana. Nyobora umudugudu wa Magamaga kuri paruwasi ya Gakumira. Imana ibahe umugisha. Yesu wacu nashimwe. Tugiye gufatikanya amagambo ari muri Mariko igice cyawo cya mbere umurongo wa 16. Anyura iruhande rw'inyanja y'i Galileya babona Simoni na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira dusenge Imana Mwami Imana yacu nyirisi n'ijuru nyiribihe nyiringabo uruwera urakiranuka urashoboye nyakubaha Imana Data w'imbabazi nyinshi sano none tugiye kumva ijambo ryawe nyakubahwa Uwera wa Isiraheli ndagutabaje kuko nge ndi umuntu uri Imana ishobora byose mfasha unkomeze unyambike imbaraga zawe nyaguhora ku ngoma we unkoze ikara ku munwa mvuge ubwire ubwoko bwawe Uwera wisumba byose nyakubahwa Uwera wa Isiraheli nkoretse ubwoko bwawe buri imbere y'amaso bugiye gutegera twiri jambo nirice mu gutwi ngo rihinguke mukundi ahubwo rizabera impamba rwego baziraho bajya mu bwami bwawe urakoze nyakuba urakoze nyaguhora ku ngoma we sabye nize mu izina ryawe Yesu iri jambo ryanditswe na Mariko Mariko yari umwigishwa wa Petero Mariko yari umugiriki avuka i Yerusalemu Yesu wacu nashimwe Yesu wacu nahabwe icyubahiro Iri jambo umutwe waryo nanga se intego yaryo ni ugusiga byose ugakurikira umwami Yesu nanga se gusiga byose ugakurikira Imana ishobora byose umwijuru Yesu wacu nashimwe Iri jambo uvuye kuri ku murongo wa 16 ukageza kuri 18 ratugangwa nyiru ruhande rw'inyanja y'i Galileya abona Simoni na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira Yesu ngo yarigenderaga agera ku nyanja asanga aho aba bagabo baroba nuko ngo arababwira ngo munkurikire kuko nzabagira abarobyi b'abantu Yesu wacu ndahashimwe baramukurikiye baragenda basiga inshundura zabo aho ngaho mwene data unteze amatwi unyumva nawe niba hari ibyo wihugiyeho iyi minsi byatuma udakurikira umwami imana urasabwa gusiga ibyawe ugasiga ibikubata byose ugasiga ibiguhamagara byose biri hanze aha ugakurikira umwami Yesu kuko ari we bugingo kuko ari we byose Yesu wacu nashimwe intego yacu ni ugusiga byose wigiye epfo ku murongo wa 19 ngo yicumye imbere ho hato abona Yakobo mwene Zebedayi na Yohana mwene se nabo bari mu bwato bapfundikanya inshundura uwo mwanya arabahamagara
basiga se Zebedayo mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira. Mwami Imana nahabwe icyubahiro. Yesu wacu nashimwe. Ngo n'ubundi yarakomeje ageze imbere nabwo ngo asanga abagabo. Yicumye imbere hato ngo abona abagabo Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se. Ngo nabo bari mu bwato bapfundikanye inshundura. Ngo uwo mwanya nabo ngo arabahamagara ngo nibamukurikire. Ubwo bahise basiga ise aho ngaho, basiga n'abakozi yari ari nabo, baragenda bakurikira Yesu. Yesu wacu nashimwe. Ijambo turiho nanga se intego turiho ni ugusiga byose. Abo basize se basiga abakozi, basiga inshundura zabo, bareka ibyabo. Nawe iyi minsi reba neza ikintu kigutandukanya n'umwami Imana. Yesu wacu nashimwe. Reba ibyo wihugiyeho iyi minsi. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Ubutunzi bwagutandukanya n'Imana, ndetse n'iyi mirimo hanzaha yagutandukanya n'Imana, ndetse niyo yaba umugore mwiza nanga umugabo mwiza nanga abana bawe nabo batuma udakurikira umwami Imana. Yesu wacu nashimwe. Ariko urabwirwa isaha none ngo haguruka ukurikire Yesu, haguruka ukurikire Imana. Siga ibyawe, siga byose. Yesu wacu nashimwe. Kuko Yesu Kristo niwe yaryanzwe n'abubatsi, kandi niwe bugingo, niwe byose. Ngo nutiyanga ngo wikore umusaraba wawe umukurikire, ntago uzabona ubugingo. Yesu wacu nashimwe. Dukomeje muri Luka gice cya 14 umurongo wa 25. Luka 14:25. Ngo abantu benshi bajyanaga nawe, ari abantu benshi bajyanaga nawe, arahindukira arababwira ati, umuntu azaho ndi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be na bene se na bashiki be ndetse n'ubugingo bwe, uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Yesu wacu nashimwe. Kuva kuri 25 ukageza kuri 27. Ngo umuntu natiyanga, ngo yange umuryango we, yange se, yange bashiki be, yange byose, asige byose, ngo ntikorere umusaraba, ngo ntago azawumwigishwa wanjye. Yesu wanjye nashimwe. Mwami Imana ahabwe icyubahiro. Turi ku ntego gusiga byose. Aha Yesu aravuze ngo utaziyanga, utazasiga umugore, utazasiga umwana, utazasiga bashiki be, uwo ntago azaba umwigishwa wanjye. Nawe iyi minsi urasabwa gusiga byose. Yesu wacu nashimwe. Urasabwa kwiyanga. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Ugasiga imiryango, ugasiga benesko, ugasiga ibyo wari ukurikiye byose bigutandukanya n'umwami Imana, ukabisiga ugakurikira Yesu. Yesu wacu nashimwe. Aba barabisize, aba barabihara, bemera gukurikira umwami Yesu. Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Tugiye no mu itangiriro igice cya 12 umurongo wa 1 ukageza ku murongo wa 2. Haratubwira umugabo Aburahamu, yarabwiye ngo haguruka muri Uri y'Abakarudaya, ugende mu gihugu nzakwereka. Yesu wacu nashimwe. Niho nzaguhera umugisha. Mwami Imana nahabwe icyubahiro. Aburahamu yarahagurutse, asiga se, asiga umuryango, asiga abantu, asiga byose, arahaguruka yumvira Imana, ajya mu gihugu Imana yari imubwiye. Yesu wacu nashimwe. Nawe iyi minsi urasabwa kumvira Uwiteka, ukumvira ijwi ry'Imana, ugahaguruka, ugasiga byose, ugakurikira umwami Yesu. Yesu wacu nashimwe. Nawe iyi minsi reba ibigutandukanya n'Imana, byaba ibirare birakubuza gukurikira Yesu, byaba guhinga, byaba urubyaro, byaba amatungo, byaba iki. Yesu wacu nashimwe. Ariko ibyo urasabwa kubihara mu gihe utarabyiyambura ngo ubireke, mu gihe utarabyiyambura ngo ubisige, ntabwo uzabona ubugingo, ntuzakurikira umwami Imana. Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Muri Rusi tukasangamo Rusi igice cya mbere umurongo wa 16, naho haratubwira ukuntu Rusi yabwiye nyirabukwe ngo wimpatira kugusiga. Yesu wacu nashimwe. Wimpatira gusubira iwacu, ngo aho uzajya niho nzajya, aho uzagwa niho nzagwa, ndetse nina kwanga Imana izabimpore.
se wacu nahabwa icyubahiro. Rusi uyu nguyu rero yari umukobwa w'Umumowabu, nyirabukwe na sebukwe bari baraturutse mu gihugu cy'i Betelehemu basuhukira i Mowabu. Bagezeyo umugore umugabo wa Nawomi arapfa, asigarana abahungu be babiri. Nuko bashatse abakobwa, biba ngombwa yuko umupfakazi asigaye wenyine agiye gusubira iwabo. Nibwo abwiraga abakazana ngo nibasubireyo, Orupa asoma nyirabukwe aragenda. Rusi agundira nyirabukwe, se wacu nashime, aravuga ati sinzagusiga. Rusi nawe yasize Imana z'iwabo, asiga imiryango, asiga ab'iwabo, asiga bene wabo, asiga igihugu cy'iwabo, akurikira nyirabukwe mu gihugu atazi, akurikira nyirabukwe agiye gukorera Imana atazi, asize Imana z'iwabo. Yesu wacu nashimwe. Turi ku ijambo, gusiga byose ugakurikira Yesu. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro, Imana yo mu ijuru ishyirwe hejuru. Turi ku ijambo, gusiga byose. Nawe urabwirwa gusiga byose. Rusi yasize byose, asiga ab'iwabo, asiga Imana z'iwabo, asiga imiryango yabo, asiga bene nyina, akurikira nyirabukwe Nawomi, kandi nta wundi mugabo yari amutezeho, nta kindi yari amutezeho, ariko akurikira Imana ya Nawomi. Yaramubwiye ati Imana uzakorera niyo nzakorera. Yesu wacu nashimwe. Nawe urabwirwa gusiga byose, mugenzi wanjye. Umugabo uraho unteze amatwi, umugore uraho unteze amatwi, umukobwa uraha, umusore uraho unteze amatwi, urabwirwa gusiga byose ugakurikira Umwami Yesu. Yesu wacu nashimwe. Urabwirwa gusiga byose, ibikubata byose, ibikubuza gukorera Imana byose, urasabwa kubisiga ukabihara ugakurikira Umwami Imana. Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Kurikira Imana kuko ari we byose, ari ushoboye byose. Yesu wacu nashimwe. Yesu ni we bugingo. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Yesu ni we rembo ryo kuzagera ku Mana. Yesu wacu nashimwe. Nimba utamukurikiye ntuzabona Imana. Ni we nzira, ni we kuri. Yesu wacu ahabwe icyubahiro. Urasabwa gukurikira Yesu, ugasiga ibyawe, ugasiga ibyo wibwiraga, ugasiga ibyo wagambiriraga, ugasiga ibyo wabonaga byabikubereyemo nk'indamu. Pawulo niwe wavuze ngo ibyari indamu yanjye byambereye igihombo kubwo gukurikira Kristo. Yesu wacu nashimwe. None wowe iyi minsi igihombo ugize kubwo gukurikira Kristo ni ikihe? Ibyo usize ni ibiki kubwo gukurikira Kristo? Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Nawe urasabwa guhara, nawe urasabwa gusiga byose kugira ngo uzabone ubugingo. Kuko Yesu ni we nzira, Yesu ni we kuri, Yesu ni we bugingo. Nudakurikira Yesu nta bugingo uzabona, nudasiga ibyawe ntago uzasingira Yesu. Mwami Imana nahabwe icyubahiro. Mwami Imana nashimwe. Turi ku ijambo, gusiga byose. Yesu wacu nashimwe. Wowe untega amatwi, wowe unyumvishe, ufashe mwanzuro ki wo kugira ngo uzabone ubugingo? Ufashe byifuzo ki, ingamba ki wafata kugira ngo ukurikire Yesu? Yesu wacu nashimwe. Twumvishe ijambo twasomye muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 16, yuko Yesu yasanze abarobaga amafi akababwira ngo munkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Yesu wacu nashimwe. Basize inshundura zabo mu mazi, basiga ibyabo baramukurikira. Wowe se usize iki? Wowe uretse iki? Twumvishe ijambo ry'Imana mu itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere kugeza kuwa kabiri. Imana yabwiye Aburahamu ngo kuva muri Uriya Abakarudaya uhaguruka ujye mu gihugu nzakwereka, niho nzaguhera umugisha. Aburahamu yarahagurutse aragenda, niho yaherewe umugisha. Yesu wacu nashimwe. Wowe usize ki? Wowe mbese uri aka kanya wumvishe ijwi ngo niwumve ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima? Wowe ufashe ngamba ki muri wowe? Wowe ufashe umwanzuro muri ki muri wowe? Haguruka usige ibyawe, wiyange, wikorere umusaraba, ukurikire Yesu. Yesu wacu nashimwe. Yesu wacu nahabwe icyubahiro. Ndasaba umuntu wese unyumvishe, umuntu wese wanteze amatwi, ko twafatikanya gusenga Imana,
uwumva afashe ingamba, uwumva afashe umwanzuro wo guhaguruka agasiga ibyamubataga, agasiga ibyamurwanaga, agasiga ibyamuhamagaraga byamubuzaga gukurikira Yesu, gukurikira Imana, azamura ikiganza dufatanye gusenga Imana. Imana ibahe umugisha. Mwami Imana yacu, nyirisi n'ijuru, nyiri ibihe, nyiri ingabo, uri Imana yihagije, uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana ishobora byose, nyakubahwa. Data y'imbabazi nyinshi, samba itarumba bw'ubwami bw'umugaru, twari mu ijambo ryawe, nyakubahwa, ndaguhora ku ngoma we. Data nsengeye iri jambo, nsengeye ubwoko buryumvishe. Reka Mwami Imana ushimangire mu mitima yabo. Reka ndaguhora ku ngoma we, bajye bahora baryuzaho. Reka nyirisi n'ijuru, nyiri ibihe, mwuka wera ryahora ari bibutsa. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, abadayimoni bo kuri basahura mu mutima wose ndabamagana. Mu izina rya Yesu wabambwe ku musaraba, reka ribabere impamba n'urwego rizabageza mu ijuru, kandi ribahindure kugukiranukira, ribakura ahantu ribashyira ahandi. Urakoze gitare gisumba amahanga, sabye nizeye mu izina ryawe Yesu. Amen.